ubwoba bwari bwinshi mu baraho bose kuko bamwe muri twe bari batangiye kwita munyana umukobwa w'ibyago gusa nkange ruzirampuhwe uko nabyizeraga kuko amahirwe n'ibyago ni kimwe mu bigize ubuzima bwacu icyo twabona cyose tuba tugomba kucyakira kuko biza bisimburana nta gahora gahanze niko umunyarwanda yavuze munyana yakomeje agira ati nari ndi kumva nta kwihanganira kubura gakuru inshuti twagendanye tukababarana mu bihe bigoye ikamba hafi nanjye nkayiba hafi twari tumaze gusangira amateka atari make buri gihe twabaga turi mu kibazo numvaga mfite ubushake bwo kumutabara intege z'umubiri zikanga ngasigara ndi wo kwicuza gusa ibiganza byanjye n'ibyagakuru byari biri gutitira kurusha umuvuduko w'umutima kubera ubwoba bwinshi urusaku rw'abantu bari buzuye aho badushengereye gakuru kwifata byaramunaniye nuko yisobaho umwe mu baraho ahosha urusaku agira ati mureke dufate umwanzuro w'icyo tugiye gukoresha abanzi bacu basakuriza rimwe bati nimubazane tubice nta kindi bakwiriye kuri ngiye gupfa ntacyo byari bintwaye ariko ku mwana nka gakuru byari bibabaje cyane yari agifite inzozi ndetse amfite n'amahitamo y'ejo he nyuma y'impaka ndetse bafashe umwanzuro wo kudutandukanya bagafata gakuru bakamujugunya mu ruzi rwari inyuma yacu agahinduka ibiryo by'ibisimba byo mu mazi nuko njye bakanyicisha amabuye amagambo nk'ayo yateye gakuru ubwoba nuko arambwira atumbabarire ninjye wakuyobeje nkuzana muri aba bagome yabivuze yuzuye ikiniga nta kizere cyo kubaho yari afite naramuhumurije mubwira nti nta kosa wakoze ahubwo wabaye intwari kandi reka kwiheba iki gikombe turakirenga gakuru yampakane yambwira ati nuko utari kureba uko aya mazi ari inyuma yacangana niyo mpamvu nindamuka mpfuye wowe ukarokoka uzite kuri mwene mama ndetse uzamusabe kumbabarira kuko ntabashije kurinda isezerano ryanjye ryo kuzamwitaho nkamubera umubyeyi aho mama atari intemba niyo yari yuzuye mu ijwi rya gakuru nubwo amatwi yanjye atarashaka kubyumva ariko kwari ukuri kwari kuri gusatira umutima wanjye nafashaga kuri biganza nshaka kumukomeza arakomeza arambwira ati ndi kubona iherezo ry'ubushuti bwacu rigeze gusa ndagushimira ko wambaye hafi ukandokora urupfu igihe wari ubishoboye nubwo byari bigoye mese muca mu ijambo n'ijwi ryuzuye ikiniga ndamubwira nti rekeraho kwiheba uzongera ubona umuvandimwe wawe nubwo ntari kureba ubugari n'uburebure bw'ikiyaga kituri inyuma ariko wacyambuka ndabizi neza nizeye kuri umukobwa w'intwari ugomba kubaho kugira ngo uzafashe mwene nyoko gakuru yari yacitse intege kubera iby'amaso ye yabonaga yari ari kurira asa nk'uri kurira ya nyuma gakuru yarampobeye numva asa nk'unsezera imitima yacu yari iri guterana ubwoba twembi twari turi gutinya urupfu ubwoba bw'urupfu ntawe utabugira kuko buri gihe urupfu ruza rutunguranye buri gihe rudusanga hari ibyo tutari twuzuza tuba dufite inzozi n'ibikorwa bitari byarangira ibyo tubitekereje twumva urupfu imitima yacu ubwoba bukadusanga tugasaba amahirwe yo kongera kubaho ejo amaso yanjye yari ari kumpisha ibiri kubera imbere yanjye na gakuru bigatuma ubwoba bwanjye buba buke naho gakuru w'amaso ye yari ari kumugambanira agahinda kakamushengura umutima naramubajije nti bari gukora iki aransubiza ati bari kuboha imigozi sinzi icyo bagiye kuyikoza bari abasore n'inkumi bamize urwango barubika ku mitima yabo bari bashaka guhorera amaraso y'ibisekuru byabo yamenywe n'abaryama bamaze gukora ibyo bakora nuko umugabo umwe araza akeba imigozi yari nziritse njye na gakuru gakuru mufata ikiganza ndamukomeza ntakamba nti nimundekere umwana ibyo muri kumuhora ntabyo azi aracyari umwana nimumureke gakuru nawe yaramfashe arankomeza
umugabo ananirwa kudutanya yaka ubufasha. Haza umusore wari ufite imigozi iboshye neza, nuko atangira kunkubita ku biganza. Sinacika intege mfata agakuru ndakomeza, uburibwe bumbanye bwinshi ndarekura. Intimba n'amarira nibyo byari biri ku maso yacu. Nari maze kurambirwa kubabaza abantu banyegereye, nuko ndahaguruka ndibwira mu mutima nti, aho kugira ngo gakura ntange gupfa, reka bari wenge nijugunye mu mazi. Sinari ndi kureba iyo nganaga kuri yarari kurwana no kuza kuntabara. Asakuza ati, ndakwinginze munyana ibyo wibikora, reka bari njye ugenda. Ijwi nk'iryo ryari riteye agahinda, ariko rinyongerera umurava wo kugana imbere. Naramusubije nti, ndarambiwe, urupfu rwambabaje kuva kera, reka uyu munsi abari njye rutwara, sinzongere kubabara ukundi. Nageze ku gasongero neza, numva impumuro y'umuyaga uturuka mu kiyaga. Abaseka batigiza nabo barandeka, kuko nicyo bifuzaga. Gakure yarasakuje ati, niwizugunya mu mazi ninge baricisha amabuye, ndagusabye wituma mpfura upfu nk'urwo. Nahagaze ku gasongero ntangira kubitekerezaho, nibaza icyo gukora ndashoberwa. Nuko ndamusubiza nti, urupfu n'urupfu. Nari ndi kwibwira ko n'ubundi twembi nidupfa nta kabuza tuzahurirayo. Narahinduka ndenyerekeza ku kiyaga ngiye gusimbuka, numva ijwi rivugiye kure ribaza bari aho bose riti, hano habaye iki? Uwo yari umutware w'abaseka batigize. Bose bagize ubwoba ariko bihagararaho, kuko bari bari mu kuri bari bahanganye n'umwanzi wabo. Narahagaze umugabo umwe arasubiza ati, uyu mwana n'uriya mukobwa n'abaryama. Umutware yegereye gakurera aramwitegereza, amukubita urushyi rwo mu maso, ariko njyewe narwumviye ku mutima. Narahindukiye ndamubwira nti, uwo ni umwana nta kindi azi uretse kuba umwana, kuki wamuhora ibyo atazi? Umutware yateye intambwe anyegera. Gakure arasakuza ati, nimundekere mama. Ubwoba buranyica, nibuka ko mpagaze ku manga, ntegereza iki se igiye kunyikoreza? Umutware yangeze iruhande ankubita inkoni y'ibitugu arambwira ati, nta mwanzi uba muto, muricuza icyatumye muza ku butaka bwacu. Amaze kuvuga gutyo bamukomeye amashyi, ndetse bamubwira ko twari twazanywe ku butaka bwabo no kwiha ibijumba kubera inzara iri ku butaka bwacu. Umutware yategetse ko batuboha, nuko batubera hamwe. Numvise nishimye kuko nari nongeye kuba hamwe na gakuru atandikure. Baratuboshye baradukanyaga, ubundi baradushorera batujyana mu kizu bajugunyamo imyanda y'amatungo, bategereje kuhinduka ifumbire. Sinari nkeneye ubusobanuro kugira ngo menye uko aho hantu hameze, kuko amazuru yanjye yarari kubimbwira. Umutware wabo yaratwegereye aratubwira ati, mugize ibyago, kuko ibihano bari babahitiyemo biroroshye, mube mutegereje muzakirana n'intare. Umutware yahise agenda, ntiyampaye n'amahirwe yo kumusaba imbabazi cyangwa ngo musobanurire ko gakuru ari mwene wabo. Njye na gakuru twari duhambiranije imigozi iri kuturya, gakuru ari gushinyiriza, ariko ku mwana nkawe byari bimurenze. Twashatse uko twicara turabibura, ahantu hose huzuye umwanda. Gakuru yagize ikiniga cyinshi, nuko arambwira ati, iyo batwicaho kugira ngo batubabaze gutya, kubera iki abantu ari abagome bari kuduhora iki? Naramuhumurije ndamubwira nti, humura, wabonera amahirwe yacu yo kuguma turi bazima. Arongera arambaza ati, none bari kuduhora iki? Nibutse ko ntigeze murangiriza inkuru y'uko wari umuja w'ibwami yibarutse abahungu babiri, umwe akamwita Muryama, undi akamwita Baseka batigiza. Namusabye gushaka uko twakwicara, ubundi nkakomeza kumubwira inkomoko y'urwo rwango rwari ruri hafi kutugeza ku rupfu. Nubwo bitari byoroshye, twabonye uko twicara duteranya imigongo, nkomeza kumuganirira amateka yahinduye abavandimwe abanzi. Narakomeje ndamubwira nti,
igikundiro n'ubwiza bwa Kayigire umwami yari yarabirabutswe ndetse amenye n'izina rye yumva n'iryo zina bagarugu be bose birahira. Kayigire nawe yagumye hafi y'igikomangoma nk'uko umwami yari yabimutegetse. Kayigire yakomeje kuba umuto n'ibwami nubwo byababazaga abandi baje bakoranaga nawe. Nuko rimwe ari mu gitondo amaze kugaburira igikomangoma amata, umwami kaza musanganira mushimira ati wakoze cyane mbega ukuntu igikomangoma cyishimye, ndabona uzaba umubyeyi mwiza ukarera u Rwanda. Kayigire yarishimye ati urakoze nyagasani, byari umugisha kubwirwa amagambo meza nk'ayo n'umwamikazi. Umwamikazi yicaye mu byicaro bye Kayigire aryamisha igikomangoma. Nuko arangije agiye gusohoka umwamikazi aramubuza aramubwira ati buretse gato tuganire. Kayigire yarubashye nuko aricara atega amatwi icyo umwamikazi amushakira. Nuko umwamikazi aratangira ati se hari ikintu nagusaba ukakinyima? Kayigire ahakanira hejuru ati ntacyo nyagasani, kuko n'ubuzima bwanjye nabuguha bubaye ari bwo buragushimisha. Umwamikazi yashimishijwe n'ayo magambo, mu gihe Kayigire watarazi ko icyo agiye gusabwa bigoye kugitanga kurusha gutanga ubuzima bwe. Umwamikazi yarakomeje ati mfite musaza wanjye wagukunze, ndagira ngo uzamubere umugore. Kayigire yaratunguwe kuko mu bintu yatekerezaga ko umwamikazi yamusaba ibyo bitari birimo. Nubwo ubuzima bwe yari yarabuhaye umwamikazi n'umwami, ariko urukundo rwe yarakirufitiye yagombaga kuzaruha uwo ashaka igihe abishakiye. Ibintu byose dutunze bishobora gusimbuzwa igihe byangiritse, ariko amarangamutima yacu iyo yangiritse ntasimbuzwa. Amarangamutima yahuye n'urukundo imibereho yacu bitangiye urugendo rushya, nawe ububaye mushya. Iryo ni isomo buri wese yiga bitewe n'ihurizo yahawe n'ubuzima, n'isomo ritagombera amarushira ndetse n'umwarimu. Urukundo ni ikiraro gihuza imitima ituruka ku mpera y'isi igahurira rwagati mu isi, ugasangira n'umuntu utazi uburibwe bw'umutima yanyu, ukibagirwa urukundo wakunzwe n'ababyeyi bawe. Nuko urukundo rwaho rukumva uri umuyobozi w'ibihumeka byose, ukaba umunyamugisha ukubonye wese akakwifuza. Abaganira ibyiza bakaganiraho niyo mpamvu ntawakwemerera kugurisha ubwisanzure bw'umutima ngo bamuhitiremo uwo muntu uzamuha ibyo byishimo. Ku kiguzi icyo ari cyo cyose Kayigire yagombaga kurwanira umutima akazawuha umusore yihebeye. Mu bihe bya kera cyari ikizira kujya impaka n'umuntu uguhatse, noneho yaba umuntu w'ibwami bikaba icyaha cyagucisha umutwe. Kayigire yakomeje kwiyumvira yibaza igisubizo yabwira umwamikazi, arakibura nubwo bari bamaze kuba inshuti cyane ntibyari kumuha uburenganzira bwo kumusuzugura kuko byari kumugeza ku gihano cy'urupfu. Umwamikazi yabonye ko Kayigire bimutunguye, nuko arakomeza aramubwira ati ntabwo bigiye kuba aka kanya, kandi humura, ni umusore mwiza kandi warezwe neza. Urabizi uretse kuba uri umuja wanjye uri n'inshuti yanjye, ntabwo naguhitiramo umuntu uzakubabaza kuko nanjye nababara. Nkurikije ukuntu agukunda nta kiba yazakugirira kuko aragukunda cyane. Umwamikazi ntabwo yabeshyaga kuko mushiki w'umuntu yamenya neza uko musaza wateye ndetse n'icyo ashaka. Kayigire yabuze icyo arenzaho umwamikazi aramusezerera aramubwira tubara amazuba atatu, ku zuba rya gatatu nzamukuzanira mubonane wirebera urukundo agukunda, uzabona ko atari amakabya nkuru yanjye. Kayigire yashimiye umwamikazi nuko arasohoka aragenda. Ageze aho baruhukira we n'abandi baja yarakonje cyane, nuko umuja wari umaze kuba inshuti yaramubaza ati se ko wijimye wabaye iki mukobwa mwiza, ko ari wowe muto ni mu baja n'abagaragu bose baraha ubaye iki? Kayigire yari ari kure mu bitekerezo, nuko atekereza mugenzi w'iby'umwamikazi yamusabye. Inshuti ye yabisamiye hejuru iramubwira
ati byo se nibyo byakubabaje ubwo byagushimishije urashaka kunyereka ko ntabyo witayeho kayigire yavuganye agahinda kenshi cyane agira ati ntabwo nabyemera kuko mfite igihango nahanye n'umusore uri mu itorero namusezeraniye kumutegereza kugeza igihe itorero rizarangirira inshuti yaramusetse nuko iramubwira iti uragahwinini wa mukobwa we umwamikazi yaguha byose umwubashye ukemera gushyingiranwa na musaza cyangwa uri kwirengagiza ko nawe waba ubaye umwe mu banyamuryango b'ibwami ayo ni amahirwe ashakishwa na buri wese uziko nawe wazabyara umwana akaba yatoranywa mu mwami none urashaka kubyitesha kubera ngo igihango wahanya n'umusore kayigira ntabwo yarari kubyumva urukundo yakundaga uwo musore rwari rwinshi cyane inshuti ya kayigira yakomeje imubwira ati ngaho uzajye kubaza nyoko wumve icyo aragusubiza ndabizi nawe azakubwira kwemera icyo mwamikazi ari kugusaba reba ibintu bifitiye inyungu wowe n'umuryango wawe utirengagije abana bazagukomokaho kayigira yarari mu ihurizo rikomeye gusa mu magambo yose yabwiwe n'inshuti ye yakuyemo igisubizo cya nyacyo kujya kubaza nyina kuko umubyeyi niwe muntu ubu kwifuriza ibyiza nubwo atazabibonaho umubyeyi ahora kukaraga gusabira imana n'ibisekuru ngo uhirwe abikora kenshi utabizi urukundo umubyeyi yagukunda niyo waba uri kure ararukoherereza rukakugera ku mutima nuko bagaca umugani bati akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu kayigira yaratashye mu gihe yavagi bwami yishimye kuri iyo nshuro yatashye ababaye nyina mukubisa amaso ibikoba biramukuka aramwegera amuhagarara imbere atuje aramubaza ati mwana wanjye kayigire wacumuye iki ku mwami ko amabere yikoze ntonsa kayigire yikije imitima asubiza nyina ati ntacyo mubyeyi ahubwo ndi murungabangabo ndi mu mayira abiri ubu nabuze icyo mfata n'icyo ndeka nje kukugisha inama nyina yamuhaye agatebe aricara nuko amubaza icyabaye kayigire nawe amutekerereza icyo umwamikazi ashaka nyina amaze kubyumva yamubwiye ko urukundo rwari urwo kubahwa ko agomba gusobanurira umwamikazi atamusuzuguye akamureka akabana n'uwo akunda kayigire yasubije nyina ati umwamikazi yashaka ikintu kigomba kuba icyifuzo cye kiba ari itegeko iyo ubyanza bifata nko kumusuzugura ndetse no kumugambanira kayigira yakomeje abwira nyina ko ibwami hatabaye ubukwe bw'urukundo ahubwo habaye ubukwe bitewe n'imibanire hagati yabo nyina yakomeje abwira kayigire ati mwana wanjye nta kintu kiruta amahoro y'umutima ntuzahara ibyishimo byawe ku kiguzi icyo ari cyo cyose nubwo umwamikazi yakugabiye ntabwo bimuhindura imana yo kujya n'uko uzabaho uracyari muto ntuzagambanira amarangamutima yawe kubera ubutunzi utazabaho wicuza ukaraga abana bawe agahinda n'amaganya ntusuzugure umwamikazi ari kukurikiza icyo umutima wawe ukubwira ureka ubwenge buyobora amarangamutima yawe udakora ikosa ugatuma umuryango wacu uhinduka ibicibwa mu gihugu kayigire yubahaga umuryango cyane ndetse nyina inama yamugiraga yarazikurikizaga kayigire yanabwiye nyina ko ari wurera igikomangoma akacyitaho nyina biramushimisha cyane amusaba kuzita ku gikomangoma akagiha uburere bwiza bwuzuye umutima kugira ngo u Rwanda ruzagire umwami ufite umutima nyuma y'igihe kayigire yasezeye kuri nyina muha intashyo za se nuko asubira ibwami mu rugendo rwa kayigira ibwami yagiye yibaza uko azabigenza kugira ngo atababaze umwamikazi ndetse nawe akarinda urukundo yasezeranije umusore yari yirayirihebeye inzira yayiririye kuyimara nuko agera ibwami ntiyashakaga kuhagera vuba ibyishimo yabonaga ibwami yaratangiye kubona ko biherekejwe n'amarira kayigira yageze ibwami nk'uko bisanzwe umwamikazi aramwakira amwishimiye kayigire nawe arenze aho amwereka ko amwishimiye
Kayigira yakomeje imirimo yari nako yinginga Imana n'ibisekuru ngo iminsi ntivaho iri. Umunsi wo guhura na musaza w'umwami kazi utaragera, gusa ubushobozi bwo guhagarika izuba ngo uribuze kurenga no kurasa ntabwo yari afite. Iminsi yaranziragera icyo gitondo umwami kazi amutumaho, amuhereza umwitero mwiza cyane aramubwira ati genda witegure. Ubu musaza wanjye nawe yiteguye guhura n'umwami kazi w'umutima we. Umwami kazi yategetse abandi baje kwita kuri Kayigire. Kayigire bamwitayeho bamutera ku mibavu bateraga ku mwami kazi. Ubundi ubwiza bwe bwikuba inshuro igihumbi. Nuko ubwiza bwe buhinduka umugana w'ibwami. Kayigire yamaze kwitegura asanga umwami kazi nawe yiteguye. Nuko berekezaho Kayigire yarari guhurira na musaza w'umwami kazi. Nuko mu nzira bagenda bahuye n'umwami, abagaragu n'abaja begera hirya ngo umwami aganire n'umwami kazi. Baganiriye baseka kandi bishimye, nta n'umwe wumvise ibyo baganiriye. Ariko byari byiza kubona umwami n'umwami kazi baganira. Mu gitondo nk'icyo nyuma y'ibiganiro Kayigire n'umwami kazi bakomeje urugendo rwabo. Ariko umwami agumana ubwiza bwa Kayigire mu maso ye. Abagore bose baraba umwami. Ubwo na Kayigire yari yinjiye mu mubare umwami atekerezaho igihe akeneye kubona ubwiza bw'umugore. Kayigire n'umwami kazi bageze aho bari guhurira na musaza w'umwami kazi. Ntabwo bategereje igihe kinini musaza w'umwami kazi yaraje. Akubise amaso Kayigire yuzura ibyishimo ubwiza yumvishaga amatwi yarari kububonesha amaso ye. Yari ameze nk'umuntu uri kubonekerwa baramukanyije. Nuko umwami kazi asaba baja gutanga akanya bibuko bitegetse. Bafashe ibyicaro byabo, nuko umwami kazi atangira umuhuro wabo. Umwami nawe aho yarari mu rukari yari yabuze amahoro, umutima we wari uri gutera uri kumwishyuza ubwiza bwa Kayigire. Umwami yahamagaje umugaragu we yizera cyane amusaba kumenya amakuru ya Kayigire, ndetse agashaka uko bahura kandi bikaba mu ibanga ku buryo umwami kazi atagomba kubimenya. Mu gihe nari nkiri kuganiriraga kuri inkomoko y'urwango hagati y'abaryama n'abaseka batihigiza, amatwi yanjye yumvisha ijwi nari nkumbuye nagize ngo ndi kurota. Nuko mbaza Gakuru nti ese nawe uri kumva umwirongi? Gakuru arambwira ati yego ndi kumva ijwi ry'umwirongi uri kuvugira kure cyane, ariko uwo mwirongi wuzuye agahinda. Nuzuye ibyishimo kuko nari nongeye kumva umwirongi wa Ntwari. Nubwo ntari nkimukunda ariko nari nishimiye kongera kumva ko ari muzima. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite, tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri channel Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko nyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriye ikihishe inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.